turi mu bacamanza ibice birindwi dusome guhera ku murongo dusome guhera ku murongo aha okay duhere ku murongo wa kane. Uwiteka ahera kwabwira Gideyoni ati abantu baracyakabije kuba benshi, manukana nabo mujye ku mugezi mbakugeragerezeyo. Nuko undi bukubwire ko ari we mujyane abari we mujyana, undi bukubwire ko ari we abari we mujyana, kandi undi bukubwire nti ntumujyane ntagende. Gatanu, nuko amanukana nawo bantu bajya ku mugezi. Uwiteka abwira Gideyoni ati umuntu wese uri bujabagize amazi ururimi nk'imbwa umushyire ukwe, kandi uri bunywe apfukamye umushyire ukwe. Gatandatu, umubare w'abanywesheje amazi w'abanywesheje amashyi uba 300, ariko abandi bose banyoye bapfukamye. Karindwi, Uwiteka abwira Gideyoni ati abantu 300 banywesheje amashyi nibo nzabakirisha, kuko nkugabije Abamidiyani. Nuko abandi bose nibasubire iwabo. Umunani, abo 300 bendi impanda z'abagenzi babo n'amakondera amaze Gideyoni yohereza Abisirayeli, kandi Abisirayeli bandi bose mu mahema yawo, ariko we asigarana nabo 300.